Afande. Wazanye ubwanwa sha, amakuru Paci? Eh bana, ni meza kabisa, ndabona ndakubona uvuyeyo. Nanjye umvuyeho kabisa. Ariko ye baba we. Ni Cyakora ikibanza igisirikare kiraryoshye bo. Eh? Sha useka. Darifuru kabisa, eh bana, muvanyeyo akantu, ariko ejo cyakora nzakwinjira. Wazanye n'ubwanwa. Nzangurira akantu kabisa, ntabwo twabanye nabi, sibyo se? Nta kibazo, uzandebe turebe. Action. Ajajajajaj. Afande. Eh bana, siporo zimereye nabi kabisa. Ariko nkabona ko abasirikare mubyimba. Ha, afande, narinje rero. Njye nagashobora ra. Umufana petit. Afande we, mbega uruntu ruremereye. Umufana petit. Ariko nanjye mise nganguza kabisa. Cha mise nganguza kabisa. Umufana tu. Ngareba icyo ngicyo ukuntu uri kujya mu bireba. Ariko afande, ikibazo rero, hari ikibazo kabisa nashaka ko hariya hepfo hari ahantu hari igisambo cyayeguje umudugudu. Ugize nk'igisambo. Igisambo kabisa. Ebara, ni ukuvuga ngo ibyuma kiratera, amashakoshi kikambura, amatelefoni ni shyu, ni nk'umuyaga. Ariko ubu haracyaba ibisambo. Yamaye inka. Ahubwo reka mubwire, njyewe mbere y'uko uraza kujya kungurira akantu, tugende tubanze tugifate. Oh, sibyo? Ibyo ni ibintu abaturage toto rwose. kibamereye nabi kandi niko kazi. Ni ukuvuga ngo ku bisambo. Ku bisambo ubundi tumara Noneho shyiramo agapira tugende. Ashyiremo agapira. Gira vuba vuba kabisa. Nako kantu rega ndaza kukanywa. Kananjye mbe ngerageza hano hantu ndabona. Ibisambo ho rwose ntugire ikibazo. Ni ukuvuga ngo mu mafunzo dukora twebwe ku bisambo tuza tumaraho petit. Niki se nuko mugikora? Have jya uba umufana. Gira vuba kabisa. Ibintu byakwica kabisa. Sha kutaba umusirikare nuko igorwa. Cyakora cyo nanjye kandi ndagakora da. Aha. Twagiye. Twagiye kabisa. Twagiye. Reka izo ngegera ngo zigize ngo zigize ngo za ntuza nginaha sha. Ni ukuvuga ngo reka tugende tukire. Babuka ahubwo. Sambo agira ngo twarakoze amafunzo y'ubu. Dore ni ahangaha. Kuvuga ngo urugo ni urunguru. Ahangaha niho harimo cya gisambo cyatuyogoje rwose. Kuvuga ngo kumanga none kabiri gatatu. None se habamo imbwa? Niko sha, ubu nzanyemo hano uzi ko hatari. Harimo imbwa nyine, none se utinya imbwa afande? Se mu mafunzo dukora haba harimo imbwa. Se afande, si uri umusirikare? Mu mafunzo se dukora amafunzo y'imbwa. None se n'imbwa mu gisirikare ntizibamo? Umva